Nubwo Dr. Inshuti yari yuzuye agahinda ntiyemereye ibiganza bye gutuza atarangije inkuru imushengura umutima, agira ati: "Nk'uko ibibazo byose bizanwa n'igihe, niko n'ibisubizo by'ibyo bibazo nabyo bizanwa n'igihe. Gusa gutegereza bivuna imitima yacu. Ntabwo ubwonko butwemerera gutuza, kuko n'igitutu cyo kuba ku isi ntikiba kitworoheye. Tuba tugomba gukora, tukongera tugakora, tugasiganwa n'icyo gihe tuzi neza ko ntacyo twagikoraho ngo kidutegereze. Ibitabo ndetse n'inyandiko nibyo nizeye. Ndi gushakisha igisubizo cyavura isheja, kikavura umutima wanjye, ariko ibitabo byose nari mfite biranengushye. Ntabigeze bagira icyo bavuga ku burwayi bw'isheja. Gusa sinabarenganya, ntibari kuvuga ibyo batabonyeho ndetse batigeze bumvaho. Iyo turi gutsindwa kugera ku ntsinzi bigoye, ubwonko n'amaboko yacu tuba twumva twahagarika igihe, tukabanza gukemura ibyatunaniye. Umutima uba usiganwa no kugeza ibyo byanze ku musozo mbere y'uko igihe kigera. Sinari nzi igihe nari mfite kugira ngo mbe maze kuvura isheja, ariko nari mbikeneye kurusha undi muntu wese wari uri muri iyi si. Numvaga mfite ubushake, ariko ubushobozi buri kunyangira. Buri gice kigize umubiri wanjye cyose naragikoreshaga uko nshoboye ngo kize dusangire urugendo rugana ku ntsinzi. Isheja yari aryamye asinziriye, nanjye mpangayitse nibaza aho ndahera uburwayi bwe nkabugeza ku iherezo ryabwo. Ubuzima bwanjye bwose bwari bwuzuye umwijima, amateka n'ibigwi byari mu ruhande rwanjye, ariko indagihezo zari ziri kunseka. Nashyushyaga umutwe ndi gushaka aho mfira nkahabura, nkabona nakoze ibishoboka byose ariko byaranze. Nasanze gukora ibishoboka byose atari byo by'ingenzi, ahubwo nsanga gukora ibikwiriye ari byo bisobanura byose uba wakoze. Igikwiriye nacyo ntiwakigeraho utagerageje byose ushoboye. Inzira igana ku cyo ushoboye biragoye kuyisobanura. Nk'umurwayi wavuwe n'abavuzi benshi agakira, ntamenye uwamuvuye. Gusa icyo akora ashimira ababigizemo uruhare. Uko niko bigoye kumenya aho watoraguye amahirwe yakubakiye ibigwi. Ibitekerezo byambanye byinshi, mfatika yanditsemo amazina y'abarwayi bageze mu bitaro byacu bagataha bakize. Nasomye izina kuri nda, ari nako ndi kwibuka buri buryo bwose bwakoreshejwe n'abavuzi bari kuvura buri murwayi. Nari ndi gushakira umutahahise. Nibwiraga ko wavanga buri buryo bwose bwakoreshejwe kugira ngo hakire umurwayi. Ibyo ari byo byafasha kugera ku muti w'isheja. Nageze ku murwayi umwe waje ku bitaro avuga ko arwaye amarozi. Aho uburwayi bwe bwari butandukaniye n'ubw'isheja nuko yibukaga ibyamubayeho ndetse akabasha no kubisobanura. Uwo si njye wari waramuvuye, yari yaravuwe n'undi muganga utari ugikorera aho ku bitaro byacu. Nahagurutse mu biro njya kubaza iby'uwo muganga, bambwira ko yasezeye kubera ko yari ashaje. Yasezeye amaze imyaka 40 avura abarwayi bo mu mutwe. Bambwiye ko yari umuhanga cyane. Nta murwayi n'umwe ngo wamugeze imbere ataha adakize. Nageze aho ku bitaro byacu bibuka amateka y'abaganga bahokoze, nsanga yatwaye imidari myinshi itari yo mu Rwanda, harimo n'imidari ikomeye yo ku rwego mpuzamahanga. Niyavuraga baha mu Rwanda gusa, ahubwo ni Gotama Simbi nabo baramwifashishaga. Kuko ntiyari umuhanga gusa, ahubwo yari afite Imana isobanura ubushobozi bwe. Bambwiye ibigwi bye, numva yambera umuganga w'icyitegererezo. Nabajije izina rye, bambwira ko yitwa Muganga Kaje Guhako. Ifoto ye yari imanitse mu biro by'abakozi b'ibitaro byacu ndetse no mu biro byanjye nayisanzemo. Ahubwo sinayiha umwanya, kuko nibwiye ko ari umwe mu bashinze ibyo bitaro nakoreragamo. Nta gishya munsi y'izuba n'ukwezi. Byinshi byahozeho, ibitarahozeho byaranditswe. Ibitaranditswe byavuzwe mu migani n'ibisekuru tuba dukomokaho. Nemeye ko nsinzwe nshyira mu biganza bya Muganga Kaje Guhaka, kwaba ariho mfasha uburwayi bw'isheja. Nabajije amakuru y'uwo muganga, bambwira ko nyuma yo kujya mu kiruhuko cy'izabukuru yagiye ahiherereye kure y'abantu n'ibintu, aho yagiye kwandika ibitabo bivuga byinshi ku byo yumvishe ndetse no ku byo yabonye muri ubu buzima. Nabajije niba hari igitabo na kimwe yaba yaranditse, bambwira ko ari nta gihari. Narabyakiriye, ariko ngumana izina rye mu mutwe wanjye, kuko iyo dushaka igisubizo cy'ibitugoye tuba tumeze nk'abari gufura kandi bahumirije. Amahirwe yo guhamya aba ari make, gusa bahari. Niyo mpamvu kugerageza aba ari ingenzi muri byose dukora. Igihe nabaga ndi gutekereza kuri isheja, ibintu byose byahindukaga nk'ibidahari.
kuko isheja yari umwamikazi w'ibitekerezo byanjye. Yari umugenga ugenga ibihe byanjye akabikoza icyo ashaka. Mu mahitamo ntazi uko yazaga niwe wasobanuraga intambwe zanjye mu rukundo. Yanyibagizaga ko ndi umuvuzi ugomba kumwitaho nkamuha ubuzima bwanjye, akaba ari wowe umuvuzi w'umutima wanjye. Igihe umwijima wabaga wuzuye ubuzima bwanjye ntari kubona imbere yanjye n'ahandi nashakaga urumuri uretse kuri isheja. Nibagirwaga ko isheja ari mu mwijima, umwijima w'icura burinda ugoye ubuzima bw'ahaba atibuka ibyamubayeho. Umutima wanjye washakiraga ubuhungiro kuri isheja kandi nawe ari mu nzu ihunga ubuzima ibayemo. Nari ndi kwitegura ngira ngo ntangire urugendo tujye kureba muganga kaje guha kumfasha uburwayi bw'umukunzi wanjye. Umurwayi warwaraga nkarimba yakwibagirwa nkasara, yasara nanjye nkata umutwe. Natunguwe na Munguji waje kundeba yambaye imyenda y'abakinnyi b'umupira w'amaguru, afashe umupira mu biganza bye. Yari ari kumwenyura yishimiye gukinana nanjye umupira. Ibyo byose nari nabyibagiwe ko biri kuri gahunda y'umunsi, kuko isheja yari yarashimuse ibitekerezo byanjye. Ni ikosa kwereka umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe kutamwitayeho. Nanjye namwenyuye byo kwijijisha nsekana imbere kandamubaza nti ese amasaha yageze? Munguji atunga agatoki ku saha yari iri mu biro byanjye aramwenyura ati ngwino ngutsinde. Munguji yabivugaga afite icyizere cyinshi, yizeye imyitozo yakoze uwo munsi wose yitegura umukino. Mu gihe njyewe mpanganye n'ubuzima bw'umukunzi wanjye, nasubitse urugendo rwo kujya kureba muganga Kanyandikwe. Nibutsa Munguji ko nimutsinda ndamusaba icyo nshaka akakimpa. Aranseka arambwira ati ahubwo wowe witeguye kumara ukwezi kose uri kungurira itabi kuko nicyo nshaka. Narabyemeye nubwo bitari byoroshye, nagombaga kwirinda sinsindwe kuko icyifuzo cya Munguji cyamwongereraga uburwayi aho kumukiza. Sinari nzi icyo nshaka kuri Munguji, ariko naravuze reka nyine icyo nshaka ndakibwirwa n'insinzi yanjye. Nta myenda nari mfite yo kujyana mu kibuga nagiye gukina umupira nambaye ingozi n'ikoboyi ndetse n'ishati y'amaboko maremare. Itaburiya nayishyize ku ruhande, nuko njye na Munguji dushyiraho amabwiriza agenga umukino wacu twagombaga gukina. Nuko uraruta undi kuzuza ibitego bitatu akaba ari uba watsinze. Sinari merutse gukina umupira cyangwa gukora siporo. Abarwayi bamwe baje kwihera ijisho, bamwe bajya ku ruhande rwanjye, abandi bajya mu ruhande rwa Munguji. Abarwayi bari bamaze igihe kirekire batabona umuganga ukina n'umurwayi imikino nk'iyo. Njye na Munguji twateye amazamu dukoresha amabuye abiri. Intera yari iri hagati y'ibuye rimwe n'irindi yari ibirenge byanjye bitatu. Umukino wacu waratangiye. Munguji yari azi gukina umupira w'amaguru ari impano adashakisha, ku buryo yatwaraga umupira mu kaguru ke k'iburyo, bikanyibutsa umukinnyi w'umunyempano witwa Ronaldinho ukomoka muri Brazil. Munguji yafunguye amazamu atsinda igitego cya mbere, mu gihe nkiri kubitekerezaho aba ntsinze igitego cya kabiri. Yari asigaje igitego kimwe akarangiza umukino wanjye, nawe ntabashije kureba muza murye na rimwe. Nibutse ikiguzi biri buntware n'insindwa, numva sinabimwemerera, nshyiramo agatege mwishyuri igitego cya mbere. Dukomeza gukina mba mwishyuye icya kabiri. Ibihaha bye byari bitangiye kunanirwa kubera ibiyobyabwenge byinshi yanyweye. Munguji yamanitse akabaka ansaba ko turuhuka. Saho yarankuye kuko nanjye nari naniwe bitavugwa. Twari turi kurwanira igitego kimwe, ubundi umwe muri twe akegukana insinzi. Munguji yabanje kunywa amazi ayimena mu mutwe nk'uko abakinnyi babigenza. Igihe nari nicaye ndi kuruhuka, natekereje ku muntu uri butsindwa agahomba byinshi. Icyo ni cyo gisobanuro cy'urugamba rwose turwana muri iyi si hagati y'abantu babiri baba bahanganye. Utsinda urugamba kenshi si uba ufite imbaraga n'ibikoresho byinshi, ahubwo ufite byinshi byo guhomba iyo biri ku mutima we ndetse akabihuzaho ibitekerezo abagomba gutsinda uko byamera kose. Iyo ubuzima bugeze ku murongo ntarengwa, usigaje intambwe imwe ukagera ku rupfu cyangwa ugakandagira kubiteye ubwoba utinya, nibwo umenya ko nawe ufite imbaraga zo guhangana. Usubira inyuma utitaye ku kiri kukwirukankana, uba wibutse byinshi bigutera kubaho uko byagenda kose. Ubu ubaye nka ya njangwe yakubiswe na sebuja yabura ubuhungiro igahindukira ikivuga na sebuja.
Nje na Munguji twakomeje umukino mfite inkuru data yambwiraga kera nkiri umwana muto. Yambwiraga inkuru y'umuyobozi wagiye gutera igihugu ari kumwe n'ingabo ze 500. Byabasabye kwambuka inyanja ndende kugira ngo bagere kuri ubwo butaka bagombaga kugira ubwabo ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Izo ngabo zamaze kwambuka inyanja ziteye umugongo igihugu cyawo, nuko umuyobozi w'izo ngabo asaba izo ngabo gutwika amato yabazanye yose. Ingabo zirayatwika, nuko umuyobozi w'izo ngabo barateruye ati: "Gusubira iwacu ntabwo bishoboka. Namwe murareba uburebure bw'iyi nyanja. Ikiratuma tuguma muri ubu buzima ni uko dutsinda urugamba rwatuzanye. Ubu butaka tukabugira ubwacu tukabuturaho." Ingabo yumva itabashije nisubira iyivuye, dore amazi aratuje nta muhengero yarimo. Ingabo zose zarahindukiye zireba uburebure ndetse n'ubugari bw'iyo nyanja zibura inkombe. Nuko umuyobozi w'izo ngabo arakomeza ati: "Kugira ubu butaka ubwacu nicyo kiratuma tubaho tukabintwara aha ndetse no mu gihugu cyacu." Ingabo zasanze n'ayandi mahitamo uretse kurwanira ubwo butaka bukabuyobora. Ibihabanye n'ibyo byabazaniraga urupfu. Izo ngabo nubwo zari nkeya zarwanya urugamba nta gusubira inyuma, kuko inyuma hari hari inyanja nayo yiteguye kubamira. Ingabo zararwanye ntizita ku buke bwazo, ahubwo zita ku bwoba zari zifite kuko nta buhungiro. Nyuma y'igihe ingabo zatsinda urugamba zitwara ubutaka n'ubutunzi bwawo hana atari uko ari benshi cyangwa se bafite ibikoresho bikomeye kurusha abo bari bahanganye, ahubwo kuko umutima nta kindi wari uri gutekereza uretse gutsinda. Iyo nkuru niyo yanteraga imbaraga igihe cyose nabaga ndi mu rugamba nshaka kurutsinda kandi umwanzi akomeye kundusha. Iryo ryari ryo tangiriro ryanjye na Munguji. Ntiyari azi icyo ari kurwanira, ariko yari azi umupira kundusha. Twarakinnye igitego kirabura, izuba ritangira kurenga. Uko akazuba karengaga nabonye Hirwa, mbona Murengezi nawe ari kureba agapira yishimye. Icyanyemeje ko yakize nuko akazuba karenze atagiye kwicara aho yicara agasubiramo umuhango yakoranaga na Bwiza wari umukunzi w'akarongorwa na se. Nge na Munguji twateye umupira, ijoro riradusanga igitego kirabura. Ibyo umupira bari birebire, igitego cyiza nk'urupfu. Injereri zakomeje kudukurikira mu gihe abarwayi benshi bari bagiye, gusa Murengezi we yari yicaye ari kureba uko dutera umupira. Kureba Munguji ari gukina umupira w'amaguru byabaga bisa nko kureba ibitangaza biri ku isi. Yashyiraga umupira ku kaguru n'uhave, yawushyira ku mutwe ukamwumvira. Yari umwami w'umupira ariko utarabashije kuyobora ubwami bwe. Nanjye nagize agahinda maze kubona ingano y'umupira Munguji akina, ariko akaba atarabashije kuwukina kuko ababyeyi batari byo bamuhitiyemo. Twarananiwe igitego kirabura, ijoro riduhuma amaso duhagarika umukino. Uwarebye umukino wese yabonaga ko Munguji yandushije, ariko amahirwe akaza mu ruhande rwanjye. Twakoranye mu biganza, Munguji arambaza ati: "Ubwo bigende bite?" Nanjye ndamusubiza nti: "Ni ugutegereza undi munsi tugasubukura umukino." Munguji yarandebye arambwira ati: "Muganga, sinabasha gusinzira ntanyweye itabi." Nari nzi neza ko ananiwe ku buryo bamugeza ku buriri yahita asinzira. Nuko muha isezerano ry'ikinyoma ndamubwira nti: "Genda woga ubanze urye, nyuma y'amasaha abiri umaze kurya ndakuzanira umuti umwe w'itabi." Munguji yarishimye ariko ambwira ko igihe ari kirekire. Nanjye musubiza ko biransaba kwitegura kuko ntajya ku muhanda ndi kubira ibyuyi. Munguji yarabyumvishe, nuko turarekurana dusezeranaho, mushimira umwanya we nawe ashimira ko namugoye ntabashe kunsinda. Gusa twemeranya ko tuzasubukura umukino tukamenya urusha undi. Uko niko umukino wanjye na Munguji warangiye. Nateye intambwe ndi gusatiraho Murengezi yicaye. Mugeze iruhande ndamwenyura mubaza uko amerewe. Yambwiye ko ameze neza, kumbuye bucura bwabo, yumva ashaka kujya kumureba. Narishimye kumva Murengezi atari gutekereza ku byamubabaje, ahubwo ari kwibuka n'abandi bantu bamushimishije. Namwicaye iruhande ndi kwahagira mfite agacuma k'amazi mu kiganza. Nari mfite byinshi byo kumubwira, gusa nawe yandebaga yuzuye ishimwe mu maso ye. Imbabazi nacyo ni igice kigize urugendo rugana ku gukira. Ni igice gisobanura uwo uri we. Iyo usaba imbabazi ubikuye ku mutima wawe, naho utazihabwa uba uri kwivura. Ndetse n'iyo wemereye umutima wawe gutanga imbabazi, uba uri gusobanura hahise wawe uri kuzuza umutuzo ahazaza hawe.
niyo waguhemukiye atagusaba imbabazi wowe ukemera kumubabarira uburi gukanda ibikomere byawe uri kubyomora biri guhinduka inkovu. Urugendo rw'uburwayi bwo mu mutwe ntabwo ruba rworoshye. Mu bihe bimwe uburwayi hari ubwo umuti uba ugomba guturuka ku murwayi. Kubabarira no gusaba imbabazi byose bikorwa n'intwari ziba zarasobanukiwe ihame ry'ubuzima ko gukosa ari igice kiranga umuntu ndetse bikaba kimwe mu bigize ubuzima tubamo buri munsi. Intambwe y'imbabazi yari intambwe isigaye ngo murengeza yiteri. Nakomeje gusoma ku mazi nuko nitsa imitima ndamubaza nti ese warababariye? Murengeza arahindukira arandeba n'amatsiko menshi arambaza ati bande? Yambajije abari batabafiteho n'igitekerezo na gito nuko nuje ndamubwira nti bwiza naso. Murengezi yabanje kwiyumvira afata umwanya bitekereza haramwenyura arambwira ati naba ntagira umutima bombi mbababariye ese nazavuga izihe nkuru ko naba nibagiwe amateka yanjye yose? Igisubizo cya Murengezi cyanyiritse ko atiteguye gutanga imbabazi uko byamera kose. Narahindukiye ndamureba ndakomeza nti kubabarira nicyo gisubizo cyo guhemukirwa. Nashakaga kumubwira ko ubuzima butatanze imbabazi buro hafi y'urumuri ariko bukaguma mu mwijima. Namubwiye ko haba habura gato ngo ubuzima bwe bugere ku rumuri. Naramurebye ndamubaza nti ese uzihorera gute? Murengezi yamaze impungenge arandeba arambwira ati ibiganza byanjye bizahora byera muri uru rugendo ngenda ndwana no kwiyubaka. Sinzahemukira abo bambabaje ndetse n'abandi bose muri rusange. Murengezi yabivugaga atababaye mbona afite inkuru nziza ku mutima we. Yarakomeje ati igitambo nzatamba muri ubu buzima ni njyewe. Intsinzi zanjye ndetse no gutsindwa kwanjye kuzasobanurwa n'imvune zanjye. Inyenyeri zari ziri kwakana ku Murengezi areba mu kirere ati sinzi uwamanitse inyenyeri mu gicu ariko wazimanitse. Yo yashakaga ko tujya tuzireba tukamenya ko ahantu hamwe kandi kure hari urumuri rwatuvana mu mwijima. Murengezi yampaye ikiganza nsezeranye ifuriza ijoro ryiza nanjye mwifuriza ijoro ryiza. Nasigaye nicaye iruhande rw'itaburiya yanjye mfashe agacupa k'amazi mu biganza byanjye. Nanjye nubura umutwe ndeba ikirere mbona inyenyeri uko zitatse ikirere zizengurutse ukwezi. Muri uko kwezi nabonaga ishusho y'isheja nareba izo nyenyeri nkabona n'abana banjye n'isheja. Gusa nakwibaza aho njyewe ndi muri uwo mwanya nkibura kwifuza kwarantwaye. Nibwira ko njye ndi izuba impamvu nari aho mu ijoro ari uko nagiye gushakira umuryango wanjye icyo kuwutunga. Nabaye muri izo nkuru z'urukundo hagati y'izuba n'ukwezi ndi gutekereza kuri isheja. Telefoni irasona nitegereje mbona n'uwase umukobwa wanyihebeye akamo rukundo mu gihe kitari cya nyacyo. Naritabye mu ijwi rye ryiza kandi rituje ambaza amakuru y'ukuntu umunsi wagenze. Narayamusangije mubwira ko nishimye bidasanzwe kubera ko umurwayi maze igihe nitaho yakize uburwayi yaramaranye igihe kitari gito. Namwibukije ko ari Murengezi araseka arambwira ati dushime Imana y'i Rwanda ndetse n'ibisekuru byacu. Nanjye musubiza mwenyura nti urakoze kumfasha gushima. Uwase yakomeje ambwira ko ndi umuganga mwiza ufite isakamaro. Naramushimiye dukomeza kuganira mbwira urukumbuza nkumbuye nanjye mwiseguraho mubwira ko ari akazi gatuma naboneka. Wase yarabyumvishe nuko ambaza amakuru y'isheja mubwira ko nta gihinduka ku burwayi bwe bukomeje kuba amayobera. Ariko twese nk'abaganga turi kugerageza kugira ngo tumufashe nawe atangire urugendo rumuganisha ku gukira uburwayi bwe. Yaranyihanganishije ambwira ko gukomeza kugerageza ari byo bizana igisubizo. Yansabye kudacika intege ahubwo nkakomeza kureba aho bipfira. Sinari nzi niba ibyo ari kuvuga biri kuva ku mutima cyangwa ari kwiyerurutsa. Gusa naramushimiye kubwo guhangayikirisheje. Nabonye abarwayi bari kwerekeza kurya ibya nijoro nanjye mfata itaburiya ngenda ndi kuvugira kuri telefone mvugana n'uwase. Nageze aho abavuzi twabaga musaba kumpa umwanya nkabanza nkitegura musezeranya kuza kumuvugisha ndangije kwitegura. Yarabyakiriye anshimira uwo mwanya muhaye ndetse ambwira ko arakomeza gutegereza igihe ndamuhamagarira.
Namaze kwitegura mpamagarwa na Fandi wa Mariya yasinze cyane ansaba kujya kumureba kuko ankeneye. Nagiye nihuta nk'uko nabigenzaga tukiri ku ishuri. Sinari nzi igitumye ampamagara, gusa kuva yarantekerejeho ntibyari byiza, byari ibyago gusa.